Baje kubasuhuza mwese mu izina rya Yesu, Imana ibahe umugisha. Amazina yanjye nitwa Ivona Yakaremye, ndi umumama ukunda Imana kandi nayo ikankunda, cyane cyane ikanabingaragariza. Muri aka kanya nshimye Imana rero yo yabashije kundamutsa, nshimye Imana yo yampaye amahirwe nk'aya ngaya, kuko nzi ko hari benshi bayashaka ntibayabone, nzi ko hari benshi bashatse n'aya mahirwe yo kubaho ariko bakaba batayafite. Ndashima Imana rero ko ikimpaye aya mahirwe, Uwiteka yumve ko nyimuhaye icyubahiro. Mbere yuko dutangira rero mureke tubanze dusenge. Mwami wanjye, Mana igira neza, Mana yuje urukundo n'umurava, Mana idukunda turi abanyabyaha, nongeye kuza imbere yawe ngo Nyagasani ijambo ryawe ngiye kuvuga ntaba ari njyewe, ahubwo wiheshe icyubahiro nk'Imana. Uwiteka uba ari we wivugira, ntaba ari amagambo yanjye. Satani n'ingabo zibahezwe mu izina rya Yesu, uyobore ino gahunda kugeza igeze ku musozo. Kandi umuntu wese uzumva rino jambo Mwami azafatanye nanjye kugushima. Ikindi Nyagasani Mwami rizabashe gufasha imibereho ye kugira ngo tukwitegure, kuko ugiye kugaruka vuba bidatinze. Yesu, turi kwitegura, turi mu rugendo, dufashe gushaka imyambaro yose n'ingamba zose Nyagasani, dufate ingamba zose zitatuma Nyagasani tubasha kukubona tudatsinzwe n'urugamba. Ngaho hesha icyubahiro ibyo nkwambarije mu izina rya Yesu, amen. Mbere yuko rero dutangira, tugiye kurebana amagambo meza cyane aboneka muri Zaburi igice cya 91, duhere ku murongo wa 14 kugeza ku murongo wa 16. Tujye muri Zaburi igice cya 91 duhere ku murongo wa 14 kugeza ku wa 16. Haravuga ngo kuko yankunze akaramata nicyo nzamukiriza, nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye. Azanyambaza nanjye mwitabe, nzabana nawe mu makuba no mu byago. Nzamukiza muhe icyubahiro, nzamuhaza uburame kandi nzamwereka agakiza kanjye. Haleluya. Ngiri isezerano ryiza Imana yaduhaye. Imana ivuga ko ibana natwe mu bibazo, mu makuba, mu byago, mu ngorane zose duhura nazo. Imana yacu ntigituba kure, Imana yacu iri kumwe natwe, Imana yacu ibana natwe. Niyo mpamvu iyo tuvuye mu ibyo bibazo, iyo tuvuye mu ayo makuba, tugomba guha Imana yacu icyubahiro, tugomba kuyishima, tugomba kwivugiriza impundu, tugomba kuvuga ubutwari bwayo. Uyu munsi rero nifuje kuganira namwe amagambo avuga ngo mbese gushima Imana biracyafite agaciro kw'iki gihe? Mbese gushima Imana mw'iki gihe biracyafite agaciro? Mureke tugende rero, tujye mu rwambere rwa Samweli, tugiye ku rwambere rwa Samweli igice cya 17 dore ku murongo wa 28. Turahabona igitekerezo cyiza, tuhabona ko igihe Abisiraheli bari bari ku rugamba, ingabo z'Abisiraheli zari ziri ku rugamba ku musozi umwe, n'iz'Abafilisitiya ziri ku rugamba ku musozi wundi. Mu ngabo z'Abafilisitiya havamo umugaba w'ingabo witwaga Goliyati, ahagarara imbere y'Abisiraheli arababwira ati, muri mwebwe bagaragu, mwebwe baja bacu, yarabasuzuguye cyane, nihitoranye umuntu azarwane nanjye. Namara kurwana nanjye akantsinda, natwe tuzaba abagaragu banyu, ariko nimutsinda muzaba abagaragu bacu. Reka mbabwire, Abisiraheli babonaga uburyo Goliyati yari ameze, uburyo yari umugabo ngo w'ibigango, umugabo ufite imbaraga, ngo yari yambaye neza, afite ibintu bimukingira ibituza n'ibiki byose. Abisiraheli nta ntwaro nyinshi bari bafite nk'uko abo Mufilisitiya yari azifite. Ntabwo babonaga uwo muntu kuko afite ibigango batabasha kumurwanya ngo bamutsinde. Maze ngo ingabo z'Abisiraheli ngo zikagira ubwoba, ziratitira, zibura icyo gukora. Noneho mw'ibyo gihe habuze igisubizo, mw'icyo gihe babuze iki? Umubyeyi wa Dawidi, Yesayi, abatumye Dawidi aravuga ati, genda ujye kureba bene so, ubashyire n'icyo kurya n'impamba, ugende ujyeyo urebe n'uko urugamba rumeze. Maze ngaho rero umwana w'Imana aragiye, nguwo Dawidi aragiye, agezeyo yagiye kumva yumva wa mugabo w'Umufilisitiya ari gutuka Imana ya Isirayeli. Arangije aragenda arabaza amakuru. Akibaza amakuru, mureke duhere ku murongo wa 28. Ari kubaza amakuru ati, bitira muntu bimeze bite? Maze ngo mukuru waramubaza, maze ngo Eliyabu mukuru we mfura ya se yumvise Dawidi avugana n'abo bantu, uburakari buramuzabiranya. Aramubaza ati, wazanywe n'iki hano? Mbese bwa butama wabusigiye nde mu butayu? Nzi ubwibone bwawe n'agasuzuguro ko mu mutima wawe, ko wazanywe no kureba intambara.
nageze ahantu mpibaza ibintu byinshi. Kuki yavuze ati nzi ubwibone bwawe? Bishatse kuvuga ngo hari igihe Dawidi yajyaga avuga imirimo n'ibitangaza Imana yamukoreye. Reka mbabwire, hari igihe abantu bavuga imirimo n'ibitangaza Imana yabakoreye, abantu bakabibona ko ari ubwibone, abantu bakabibona ko ari ubwirasi, abantu bakabibona ko ari ukubura icyo avuga, abantu bakabibona ko ari ukwimena inda, abantu bakabibonamo ibindi bintu bitangaje. Ariko ngo Dawidi we yarazi imirimo y'Imana, akajya abiganiriza abakuru be. Ariko noneho ngo mukuru akimubona ari kubaza ati uriya muntu uri gusuzugura ubwoko bw'Imana n'umuntu ki? Undi aravuga ati bite byawe, nzi ubwibone bwawe, nzi agasuzuguro kawe, ikikuzanye n'iki? Bwa butama ubu sigende. Ariko ntakamenye muri bwa butama ko ariho Dawidi abasha guhura n'Imana, ko ariho Dawidi abasha kumenya imirimo y'Imana, ko ariho Dawidi abasha kumenya ugukomera kw'Imana. Reka mbabwire, Imana yacu ni urukundo, kandi Imana yacu irashoboye, ifite imbaraga, ifite gukomera kwinshi. Ngo maze Dawidi aramusubiza ati mbese ngize ne? Aho nta yindi mpamvu. Dawidi umva uko yamubwiye ati ni nkoze iki koko? Kwisi unturaho umujinya, ukaba untuyeho umushiha, ukaba untuyeho ibi byose, kuko nkoze iki? Ntihari indi mpamvu ibyihishe inyuma. Mbese gushima Imana, iyo dushimye Imana abantu bakabibonamo ikindi, abantu bakatangira bakavuga ati n'ubwirasi n'ubwibone, aho nta kindi kiba kibyihishe inyuma. Reka dukomeze igitekerezo cyiza. ngo amutera umugongo. Reka mbabwire, nushima Imana abantu bakakugaya, jya ubatera umugongo ukomeze. Haleluya. Ujya ubatera umugongo ukomeze uvuga imirimo y'Imana, kuko Imana yacu irashoboye. Ngo amutera umugongo yerekera undi, nawe aramubaza bene ibyo. Umuntu aramusubiza, abantu bamusubiza batyo nk'ubwa mbere. Ayo magambo bumvise Dawidi avuga ayo magambo bumvise Dawidi avuga bayashengerana kwa Sawuli. Abyumvise aramubwira ati, Dawidi abwira Sawuli ati ntihagire ukurwa umutima nawe, umugaragu wawe ngiye kurwana n'Umufilisitiya. Ku murongo wa 32 reka musubiremo. Ngo Dawidi abwira Sawuli ati ntihagire ukurwa umutima nawe, umugaragu wawe ngiye kurwana n'Umufilisitiya. Aha ngaha turi kubona uburyo Dawidi ngo yabajije abantu, arabwira ati mbese biri kuba ni ibiki? Mbese uriya muntu kuri gusuzugura Imana yacu, uri gusuzugura ubwoko bwa Isirayeli bite bye? Noneho ngo mukuru we nibwo yamubwira amagambo maze kubabwira, arangije undi amutera umugongo, kuko hari ibyamubiragamo, hari amagambo meza yari afite mu mutima, hari amagambo meza yari afite muri we atumvaga agomba kwihererana. Hari ugukomera, hari ubushobozi yari azi ku Mana atagomba kugira gute kwihererana. Ngo amutera umugongo, arongera abaza nk'ubwa mbere, abamusubiza kwa kundi. Noneho ngo arangije abwira Sawuli, aramubwira ati ntimukurwe umutima. Haleluya. Ntimukurwe umutima, kuko uriya Mufilisitiya ngiye kurwana nawe. Umwana uvuye mu ntama, umwana wawe usuzuguritse, mukuru we yasuzuguye akavuga ati nzi ubwibone bwawe. Arababwira ati mwikurwe umutima, nimutuze. Dukeneye abantu baduha ubuhamya. Bene data, turi mu isi ikeneye ko abantu bagaragaza ko Imana yacu ishoboye, kandi koko irashoboye. Turi mu isi dukeneye ko abantu bagaragaza gukomera kw'Imana. Turi mu isi dukeneye ko abantu bagaragaza imbaraga z'Imana. Ngo maze Dawidi arababwira ati mutuze, mwikomeze guhangayika, mwikomeze gutitira, kuko Imana yacu irashoboye. Muhumure, ngiye kurwana n'uriya Mufilisitiyakazi. Ariko mu by'ukuri turakomeza. Ngo Sawuli yabyumvise agira ubwoba, nawe yumva ntabwo yizeye amagambo Dawidi amubwiye. Mureke dukomeze ku murongo wa 34. Haravuga ngo Dawidi asubiza Sawuli ati umugaragu wawe naragiraga intama za data, iyo zaterwaga n'intare cyangwa idubu zigakura umwana w'intama mu mukumbi, narahubukaga nkayikubita, nkayambura mu kanwa kayo, yamvumbukana nkayicakira akanwa, nkayivutagura, nkayica. Reka mbabwire, ngaha rero ubuhamya butangiye gutangwa. Abantu bafite ubwoba. Sawuli nawe ntabwo yiyemeye amagambo Dawidi amubwiye. Aravuga ati ariko wa mwana we, bite byawe kutamenyereye by'urugamba? Ariko Dawidi naravuga ati no,
iby'urugamba ndarumenyereye, cyane cyane ko nzi Imana yanjye ibana nanjye mu ntama. Iyo ndi jyenyine nta muntu uri iruhande, nta zindi. Iyo ntewe n'idubu, iyo ntewe n'intare, ndagenda nirukanka mu mbaraga z'Imana, nkambura ya ntare umwana w'intama, narangiza nkayifata nkayishwanyaguza. Reka mbabwire, dukeneye abantu baduha ubuhamya bahuye n'Imana, Imana ikabakorera ibitangaza. Ariko ikintu kibabaje muri iyi minsi, nicyo kintu ngiye kugeraho, muri iyi minsi gushima Imana no gutanga ubuhamya biri gutesha agaciro n'abantu. Abantu bari gutesha agaciro gushima Imana, abantu bari gutesha agaciro gushima Imana. Aho ntabwo waba uri mu bantu bari gutesha agaciro gushima Imana. Gushima Imana birakenewe, kuko niba abantu ubasha gushimira umuntu waguhaye inka, ukabasha gushimira umuntu waguhaye ikintu runaka, mbese Imana yacu iduha umwuka duhumeka, mbese Imana yacu yaremye ijuru n'isi ntikwiye gushimwa, ikeneye amashimwe. Bantu b'Imana, birababaje cyane kubona umuntu ahagarara mu nzu y'Imana mu rusengero akavuga ibintu bitangaza Imana yamukoreye, aho kugira ngo abandi bumve ishimwe yashimye, ahubwo bagasohoka bavuga ati atabonye kanaka, ati buri gihe atubwira biriya, ati twirataho, ati wabonye kanaka. Se no kugira ngo atubwire ko afite inzu nziza, ese no kugira ngo atubwire ko afite umugore mwiza, mbese no kugira ngo atubwire ko hari aho Imana imugejeje. Ariko se bene data, ko niba turi gutesha agaciro amashimwe, niba umwana w'umuntu abasha gushimwa, Imana yacu yaremye ijuru n'isi, kuki mwumva itashimwa? Mbese Imana yacu niba afite ubushobozi bwo gutanga ibyo byose, ifite ubushobozi bwo gutanga ibyo byose, ifite ubushobozi bwo gutanga inzu, ifite ubushobozi bwo gutanga imodoka, ifite ubushobozi bwo gukiza indwara. Imana yacu irashoboye. Bene data, kuki turi gutesha agaciro amashimwe? Reka mbabwire, nk'uko mubizi kuri social media turabizi, hari umumama umwe, ntabwo ndi bwinjire mu buzima bwe. Umumama namwe muramuzi, ni Mama Charlene. Mama Charlene yatanze ubuhamya avuga ukuntu Imana yamukijije inzara, ubu ngubu abasha kurya ifiriti, ubu akabasha kurya inyama, ubu akabasha kurya icyo ashaka. Ariko njya ndeba mu komantere nkajya nkumva amakuru, abantu bakavuga ati ati uriya mugore nawe ntazi kwirata, ati ubwibone kurata ko ari kurya ifiriti. Abandi bavuga ngo ari kuzunguza amataye mu myenda. Ariko se bene data, niba Imana yaramuhaye imyenda akabashima Imana, kuki turi kubibonamo ikintu kibi? Kuki turi kubibonamo kote negatifu? Kuki turi kubibonamo ikintu kibi? Gushima Imana biri guteshwa agaciro. Bene data, mbese Imana yacu ntishoboye? Mureke tuvuge imirimo y'Imana kuko irabishoboye, kuko hari abantu benshi bari gupfobya Imana muri iyi minsi ya nyuma. Abantu benshi bari gupfobya Imana muri iyi minsi ya nyuma. Murebe mu mashuri, mu bana banyu, abantu bari kuvuga ngo ni maji zikora ibitangaza, abantu bari guhimbaza ubwenge bwabo, abascientifique bari kwizera imbaraga zabo. None si Imana yacu ishoboye? Nitumara kwitesha agaciro amashimwe yabo ko Imana idukorera ibitangaza, turaha agaciro ubw'amamaji. Turi kubibona cyane. Abana bari gutaka bavuga ati mama zana iki ngiki, ushyiremo iki ngiki, cyahita kibyara iki ngiki. Maji ziri gukora, nizo ziri guhabwa intebe. Niba turi gutesha agaciro amashimwe y'Imana, ubwo turi guha agaciro amashimwe y'amamaji, amashimwe y'abantu. Hoya, Imana yacu irashoboye. Imana yacu irashoboye, ifite ubushobozi, ifite ububasha bwo gutanga ibintu byose. Reka mbabwire, Imana yacu ni nyamaboko. Reka mbaho ubuhamya bumwe. Ubwo nari mu 2015 nagiye kubona mbona message iri kumbwira ati Ivona, ugiye kubona miliyoni 30 z'amadolari kubera ko watomboye nk'umuntu ngo wakunzwe. Reka mbabwire, mw'icyo gihe nari nkeneye amafaranga, mw'icyo gihe narashakaga nanjye amafaranga. Ndangije mbonye iyo message ndavuga ati yewe wenda sakiwe. Ariko kambabwire, nagiye kure. Uzi ko abisi bari gufita amafaranga bari kuyatanga. Mbese Imana yacu nifite ubushobozi bwo gutanga amafaranga. Nose nidukorera imirimo n'ibitangaza tureke kuvuga. Ntagiye kure. Nyuma Imana naje gusenga, Imana ndavuga ko se aya mafaranga aje, amafaranga ntakoreye, amafaranga ntagize gute. Uyu muntu uri kunyandikira, reka mbabwire n'uwo muntu twaravuganye. Mwumve ko ni ibintu biriho. Abantu bari kugenda bakora ibitangaza, abantu bari kugenda bakora ibintu bidasanzwe. Kubera iki? Abantu bakaba ari bahimbaza nkaho noneho abantu bashima Imana mu nzu y'Imana, abantu bagakritika amashimwe. Maze ndangije ndapfukama. Reka mbabwire, abantu basenga Imana,
ijya ibura kutubwira. Imana ivugana natwe maze ibwira Imana ariko se Mana mbwiza ukuri ibi ni ibiki? Ngiye kumva numva ikintu kinyotseho, nibwo natangiye gutekereza, natangira ndarezona, mbona ko uwo muntu ari iki? Ari umutubuzi. Ari umutubuzi. Ndangije ndavuga nti mu izina rya Yesu iyo mbaraga Satani nihezwe. Reka mabwire Satani ari gukora imirimo, ariko n'Imana irahari ifite ubushobozi. Nguyu rero dukomeze igitekerezo cya Dawidi, dukomeze. Dawidi ya mu ntama yaragiraga, yagiranye experience n'Imana, yabonye ibitangaza by'Imana. Ibyo bitangaza by'Imana nibyo byamuhaga imbaraga zo gukomera ku Mana. Ibyo bitangaza yagiranye n'Imana nibyo byamuhaga imbaraga zo gukora umurimo w'Imana, nibyo byamuhaga imbaraga zo gukunda Imana no kuyizera by'ukuri. Reba nawe bitangaza Imana igukorera bya buri munsi. Mbese ntawe nutawe ipfunwe ryo gushima Imana y'ibyo Imana yagukoreye? Mbese koko ntufite ipfunwe ryo gushima Imana y'ibyo Imana yagukoreye? Kubera ko abantu uravuga ati abantu bazagira ngo iki, abantu bazavuga ngo iki? Mbese koko ntufite ipfunwe ryo gushima Imana yawe? Ikintu kimbabaje cyane nuko ibyo byose biri kugira ingaruka ku bana b'abajeni bari kuvuka ubu ngubu, ku bana b'abajeni bari gukura ubu ngubu. Eka mbabwire babyeyi, kubera ko Imana iri guteshwa agaciro, abantu bari kuvuga ngo bura n'ubwirasi n'iki n'ubwibone, ibyo ngibyo amashimwe y'Imana ari guteshwa agaciro. Abana kandi ibyo ababyeyi babivuga, abana baba bari kumva, abana bakumva ko Imana yacu nta gushoboye. Niyo mpamvu abana bari kwirundereza mu bintu by'amamaji, maji simbizi ukuntu, mu bintu by'ubupfumu by'ajuru. Bumva ko ikintu kibyara ikindi, ushaka gukora ikintu ukazenguruka. Ibintu by'ubupfumu nibyo byeze. Abantu bari kwiringira ubupfumu kurenza Imana. Imana yacu itanga abana, Imana yacu itanga abagabo, Imana yacu itanga ubukire, Imana yacu itanga byose. Ariko bene data, niki gituma turi gutesha agaciro amashimwe? Imana yacu irabishoboye. Imana yacu ifite imbaraga zibishoboye. Mureke tubashe duhe Imana yacu icyubahiro kiyikwiriye. Mwituma Satani akomeza guhabwa intebe, ngo mwumve ko ubupfumu bigaragara ari byo bibigira. None se kambabaze ko gutesha agaciro nk'uko Dawidi baravuga ati we mwana udamenyereye kurwana, we mwana, ariko arangije ababwira ibitangaza Imana imukorera. Abantu umukuru yabibonagamo ubwibone n'ubwishongozi, ariko mu by'ukuri byari ibitangaza by'Imana. Ahari ishobora kuvuga ubuhamya, wowe ukabibona ko ari ubwibone n'ubwishongozi, ukavuga ati ariko Ivona ni ugukabya. Ahari abakozi b'Imana bari gutanga ubuhamya, mukumva ko ari ugukabya. Hoya, Imana yacu ishobora byose. Imana yacu nitugejeje ahangaha irabishoboye. Ahubwo wowe uri gutesha agaciro, mbese koko ufitanye relation n'Imana? Mbese ujya uhura n'Imana yawe? Mbese urayizeye cyangwa ufite gushidikanya? Mbese iyo ugiye gusenga Imana yaka ikintu urabyizeye igisubizo cyose Imana izaguha? Imana yacu iguha igikukwiriye. Imana yacu iguha igikukwiriye. Ngo nuko Dawidi ngo arangije ngo arakomeza ngo aravuga ati njye ndwana n'indubu nkarwana n'intare kandi nkazitsinda. Ngo Dawidi arongera avuga ati ngo Uwiteka wandokoye mu nzara z'intare n'idubu azankiza n'amaboko y'Umufilisitiya. Haleluya. Eka mbabwire, mu bitangaza Imana idukorera nibyo bituma turushaho kuyizera, nibyo bituma turushaho kuyinambaho, nibyo bituma turushaho komatana nayo, kubera ibitangaza Imana idukorera. Imitangaza ikora mu buri munsi. Eka mbabwire, no kubyo byonyine uryama ukabyuka mu gitondo ukabona urabyutse, ukabona uri amahoro, ukabura anezerewe, byonyine ni igitangaza Imana idukorera. Bikwiye gutuma tubiha agaciro. Mbese amashimwe aracyahabwa agaciro muri wowe? Mbese ubuhamya buhabwa agaciro muri wowe? Mbese waba ufite ubuhamya wanze gutanga kugira ngo abantu bataguseka, kandi Imana ufite aho yagukuye? Hari abantu nzi nanjye ndimo, hari igihe tuvuga ati Mana uramutse unkoreye ibi bintu, uramutse uvanye aha hantu, Mana nzagushima, nzakuvugira, nzagukorera. Ariko kubera ukuntu ubivuga, cyangwa hari ubwo wigeze gutanga ubuhamya abantu bakavuga ati n'ubwirasi byatumye na bya bindi wahigiye Imana ubiceceka. Kandi ndabizi ko mu buhamya hari abantu benshi babasha gukira, nzi ko mu buhamya hari abantu benshi babasha kumenya Imana. Reka mbabwize ukuri, hano
Dawidi yaravuze ati Imana ijya ibana nanjye ikandinda intare kunshwanyaguza ikandinda idubu ibasha kunkiza n'uyu mufilisitiya. Mu buhamya bwawe hari benshi babasha gukira bakabasha kumenya ko Imana yacu ari Imana ishobora byose. Bene data mureke gukritika ubuhamya. Dukomeje cyane tubona uburyo Dawidi yarwanye n'umufilisitiya akamubwira ati mu by'ukuri wowe ufite ingabo ufite intwaro ufite imyenda ufite igukingira atari ko ngiye kugutera mu izina ry'Uwiteka Imana ya Isirayeli wasuzuguye. Haleluya. Yavuze ati mu kwizera ati ngiye gutera mu izina ry'Imana ya Isirayeli wasuzuguye. Imana yacu ntikwiye gusuzugurwa. Imana yacu ifite imbaraga ibasha gukora ibitangaza. Imana yacu ifite imbaraga ntikwiye gusuzugurwa mu banyamahanga ngo ubupfumu bari bwo buhabwe intebe. Hoya, Imana yacu irabishoboye. Bene data muze dufatanye hamwe dutanga ubuhamya bw'Imana yadukoreye, dutanga ubuhamya, dutanga amashimwe. Ushima Imana mureke kumuvuga ngo nubwira sinubwibone. Hoya, niba ari nubwira sinubwibone afite muri we ibyo ntibimureba, ariko icyo tuzi nuko Imana yacu ishoboye ifite imbaraga. Noneho dukomeje mu gitekerezo ngo Dawidi aragishe ngo atsinda Goliyati. Haleluya. Ya Mana yahamije kuko arongera arayihamya. Reka mbabwire Imana Dawidi yahamije ku munota wa mbere avuga ati Imana iminwa y'intare ikangiza idubu. Imana yacu koko imufasha gutsinda umufilisitiya, imufasha gutsinda Goliyati. Maze abantu babibonye baravuga ati oh, Imana ya Isirayeli ni Imana. Haleluya. Abantu bakeneye ko batanga ubuhamya. Abantu bagomba kwerekana imbaraga z'Imana. Bene data nubwo bayiriyabo batubwira ngo nubwibone, nubwo bayiriyabo batubwira ngo nubwirase, ariko Imana yacu ifite imbaraga ibasha kudukiza. Imana yacu dukora ibitangaza bya buri munsi. Mureke tuyishime twirengagije dutere umugongo bayiriyabo, dutere umugongo bari kutuvuga ngo nubwibone nubwirase, dutere umugongo bari kuvuga ngo turi kwimenida, ahubwo tuvuga amashimwe duhe Imana yacu cyubare gukwira gikwiriye. Nkomeje reka mbabwire muzi ko igitumye ngo Dawidi yabajije murumuna we ngo aho nta kibyihishe inyuma. Reka mbabwire abantu bari kuvuga ngo nubwibone, abantu badusika ngo tukwimeninda, abantu batuvuga ngo nubwirasi iyo turi gushima Imana, abo ngabo baba bahisha iki? Babahisha amashyari muri bo. Reka mbabwire ishyari rimaze abantu, ishyari ryamaze abanyarwanda n'abanyarwandakazi, ishyari rimaze abarundi n'abarundikazi, ishyari rimaze abantu bo mu isi y'imperuka. Aho kugira ngo bareke dushima Imana tunezerwe imirimo yadukoreye, ahubwo kubera amashyari, kubera amatiku, kubera umunabi, kubera umushiha, kubera kutanezerwa muri bo bafite, babona umuntu ashimye Imana bakabibona mu bwirasi. Reka mbabwire bene data Imana yacu ikwiye gushimwa, ikwiye guhabwa icyubahiro ukomeze uko ariko kose. Icyo kandi mbabwire icyiza nkundira Imana ntabwo ari ivona wagerayo gusa, twese twuguriwe amarembo. Aho naca nawe niho waca. Ibitangaza Imana inkora nawe yabigukorera. Iri sufi yo kwizera. Icyo usabwa ni kimwe n'ukwizera ugasanga Imana muri ntuza muri za migani igice cya 8:12 navuga ngo muzashaka mumbone nimushaka n'umwete. Haleluya. Reka mbabwire ngo muzashaka mumbone nimushakana umwete. Ikibuze mw'iki gihe gushaka Imana, abantu ntabwo bagifite umwanya w'Imana. Abantu bari muri jagarazara, amaganya yamaze gutwara intekerezo zabo, kwiheba bamaze gusinga ubwihebe. Noneho nibabasha kwegera Imana ngo bayibwire ati Imana, erega Imana itanga n'amahoro yo mu mutima, Imana yacu itanga byose. Reka mbabwire bene data dukwiriye kuvuga imirimo y'Imana. Reka mbabwire mureke dusanga Imana. Wowe wumva utanezerewe, wowe ubona ibitangaza by'abantu ukumva ugize ishyari, ihererane n'Imana yawe, nawe ibasha gukora ibyo bitangaza, nawe ibasha gukora ibyo bitangaza. Mureke dukomeze ngo Dawidi ngo amaze gutsinda mwumve noneho si Sawuli wamubwiye kurwana urugamba ngo noneho ngo rangije ngo abantu bahita batangira baguha Imana ishimwe, bavuga ati oh Dawidi yishe inzovu 1000. ngo ariko ngo Sawuli ngo yishe ngo abantu kambisome neza kugira ngo no kuvuga ibyanjye. Ngo maze ngo abantu muri Samweli rwa kabiri rwa Samweli urwa mbere rwa Samweli igice cya 18 dore ku murongo wa 7 haravuga ngo muri iryo singiza abagore bakiranya bati Sawuli yishe 1000 ngo Dawidi yica inzovu. Ngo baragira bavuga ati Sawuli ngo yishe 1000 ngo ariko ngo
Dawidi ngo yishe inzovu, ngo maze Sawuli abyumvise ngo azamuranwa n'uburakari, ngo agira umujinya mwinshi cyane, ngo aravuga ati ariko se bite kariya kana nahaye icyubahiro kuko atari ibyo uri kuvugwa, kubera icyo ari njye mwami ninjye ukomeye, none bari kuvuga kariya kana. Reka mbabaze, cya gihe Dawidi ajya kwica umufilisitiya, Sawuli yari yatitiye, bene nyina bari batitiye, ariko Dawidi amaze kumwica ashimye Imana ihawe icyubahiro, Sawuli agira guti agira ishyari, urwangano rubiba mu mutima we, urwangano ruraza rurazamuka. Ngibi ibintu bimaze iminsi bimbabaje. Umuntu arashima Imana, ntabwo ari gusa ari kuri social media, hoya kw'iki gihe umuntu asigaye ashima Imana, haba mu nzu y'Imana, kandi agaterwa amabuye n'abantu bitwa ngo n'abakozi b'Imana, agaterwa amabuye n'abakuru b'itorero, agaterwa amabuye n'abapasiteri, agaterwa amabuye n'abaririmbyi, agaterwa amabuye n'abadiyakoni. Kambabwire abo ngabo bagakwiye kumuba hafi ngo bazambirane amashimwe, ngo bazamure icyubahiro cy'Imana, nibo bamutera amabavu ati wamwirasiwe, nibo bashaka kumucecekesha, nibo bamuhiga, nibo bamubunza. Reka mbabwire igihe kirageze ngo tuzamure amashimwe y'Imana. Ntawe nkomeza kwizimba mu magambo, mureke tusome muri Zaburi igice cya 3. Mureke dusome Zaburi igice cya 3 umurongo wa 1 kugeza kwa 6. Ntawe nkomeza kwizimba mu magambo, kuko uwumva yumvise. Tureke dusome umurongo wa 1 kugeza kwa 6. Hano haravuga ngo Uwiteka erega abanzi banjye baragwiriye, abangomeye ni benshi baramvuga bati nta gakiza afite ku Mana. Ariko wowe Uwiteka uri ingabo inkingira, uri icyubahiro cyanjye, ni wowe ushyira hejuru umutwe wanjye, ijwi ryanjye ritakira. Uwiteka nawe akansubiza, ariko umusubizi we wera. Ndaryama nkasinzira, ngakanguka kuko Uwiteka ari wo ujya undamira. Haleluya. Ngo araryama. Uyu nishimwe Dawidi, ni indirimbo Dawidi yavuze ati ndaryama nkasinzira kuko Uwiteka ari undamira. Eka mbabwire, mbese kuko utesheje isoni no gushima Imana no gutanga ubuhamya. Eka mbabwire, Imana yacu ibasha kudukorera ibitangaza. Abo Imana yakoreye ibitangaza, mureke tuzamure icyubahiro cy'Imana, mureke tuzamure amashimwe y'Imana, mureke tuzamure gukomera kw'Imana, kugira ngo ubupfumu buteshwe agaciro. No. Niba Satani abasha gutanga ibintu, n'Imana ifite ubushobozi bwo kubitanga. Eka mbabwire, Imana yaremye ijuru, ikarema isi, ikarishyira mu kirere, isi ikaba iri ku kirere nta kintu ifasheho, ikaba ihagaze. Haleluya. Iyo Mana yashobora byose, kuki tutayizamurira amashimwe? Kubera iki twaterwa isoni no kuvuga imirimo n'ibitangaza Imana yadukoreye? Mureke dusenge. Ariko bene data, mureke duhe Imana yacu icyubahiro kikwiriye, kandi twirinde kugira ishyari, twirinde gutuka abantu bari gutanga ubuhamya ngo n'ubwibone, kuko ibyo ngibyo biri kugira ingaruka ku bana b'abajene. Eka mbabwire, kuko ibyo turi kugaragaza bigutesha Imana yacu agaciro, abana bacu bagakura bazi ko ubupfumu ari bwo bw'ingenzi. Hoya, mu izina rya Yesu bitsindwe, ahubwo Imana yacu ihabwe icyubahiro, kuko ni Imana itanga byose kandi ibasha kubiduha. Ariko naho itanabiduha, ijya idukorera kubiduha umwuka, kuba tugenda, byose ni ubushake bw'Imana. Umwami wacu arashoboye kandi afite imbaraga. Ni ukuri, mureke tuyisunge, nayo izatwika ko ari Imana, mu izina rya Yesu. Ndagushima Mana, ngushimiye kubw'aya magambo meza. Reka Nyagasani ukomeze guhabwa icyubahiro, imirimo n'ibitangaza ukora bikomeze kuvugwa. Nibyo nkwambarije mu izina rya Yesu. Amen.